hivi Mungu yuko mapenzi. Kama sisi Mwafrika tupendane. Umuhanzikazi Mbilia Bella ubusanzwe amazina ye yose ni Marie Claire Mboyo Museka, yavuze ku itariki ya 10 Mutarama mwaka w'1959, akaba ari umuhanzikazi wo mu cyahoze ari Zaire, abakari Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Mbilia Bella akaba yamenyekanye cyane mu njyana ya rumba na soukous, akaba ari umunyamuziki, umuririmbyi, umwanditsi w'indirimbo ku rwego mpuzamahanga, aho yahimbwe izina ry'umwamikazi wa rumba nyafurika. Impano ye yatangiye kujya ahagaragara nyuma yo guhura n'umuhanzi w'icyamamare Sam Mangwana, wamutoje mu myaka ya mbere atarahura na Tabu Hocheho. Ni we wamufashije cyane kwigirira icyizere no kuzamura impano y'ijwi rye ryo mu bwoko bwa soprano, kugeza abaye umwe mu baririmbyi b'indashyikirwa bo muri Zaire. Ijwi rya Mbilia Bella ryatangiye kumenyekana akiri umwana muto, arimba muri korali, cyane ko avuka mu muryango w'abaririmbyi ndetse n'umuziki ukaba umuba mu maraso nk'uko abyivugira, aho yagize ati: Moi, je suis née dans une famille musicale. Njye ndi umwana ukomoka mu banyamiziki, aho mama ubyara mama wanjye ari umunyamuziki ari umubyinnyi, ndetse na papa w'umubyara nawe ni umunyamuziki akaba n'umubyinnyi, mbese mfite umuziki mu maraso. Donc, j'ai la musique dans le sang. Ku myaka 17 ubwo yatangiraga umwuga wo kuririmba mu itsinda rya Betty Meskini, hanyuma aza guhura na Sam Mangwana. Uyu Tabu Hocheho waje no kumubera umugabo we, bahuye ahagana mu mwaka w'1980, ahita yiyemeza kumuzamura nyuma yo kubona ko afite ijwi ry'akataraboneka. Niko kumwinjiza mu itsinda rye rya Orchestre Afrique Internationale. Umuntu wari ukunzwe cyane na Tabu, Mbilia Bella nawe yagize uruhare runini mu kuzamura ibihangano by'itsinda rye, ari nako nawe yimenyekanisha nk'umuririmbyi wihagazeho. Indirimbo ye ya mbere Sio Wapi yayisohoye mu mwaka w'1981 ari kumwe na Orchestre Afrique Internationale. Mu mwaka w'1982 asohora Mpeve ya Longo. Mbilia Bella maze kubyarana na Tabu, imfura yabo Melody Tabu yafashe ikiruhuko, garuka mu mwaka w'1987, ari nabwo batunganyije umuzingo wabo wa nyuma bise Nadine, uriho indirimbo yakunzwe cyane mu karere ka Afurika y'Uburasirazuba, by'umwihariko muri Kenya, Tanzania no mu Rwanda, ariyo yise Nakei Nairobi. Amaze gutandukana na Tabu, Mbilia Bella yagiye i Paris mu Bufaransa mu mwaka w'1988, ahura n'umucuranzi witwa Rigo Star Bamundel, wamufashije gutunganya umuzingo we wa mbere ari we wenyine wita Phénomène. Ibitaramo mpuzamahanga bya mbere bya Mbilia Bella yabikoze hagati yo mu mwaka w'1989 no mu mwaka w'1990 muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Bwongereza no muri Afurika y'Uburengerazuba. Gutandukana n'umugabo we Tabu byashegeshe cyane itsinda Orchestre Afrique Internationale, ariko na Mbilia Bella yabihombeyemo kuko nawe yamaze igihe yarabuze inganzo. Ko kwigira inama yo kugaruka ku isoko mu mwaka w'1996, korana n'umugabo witwa Maestro Suzy Kaseya, amenyekanye cyane kubera kuzamura undi muhanzi nawe utari woroshye uzwi ku izina rya Chalamwana. Mu mwaka wa 2001 Mbilia Bella na Suzy bashyize ahagaragara umuzingo bise Bienvenue, indirimbo 10 muhesha igihembo cyitwa Kora Award, umuhanzikazi w'ijwi ry'indashyikirwa muri Afurika yo hagati. Igihembo yaherewe rimwe na nyakwigendera Chalamwana. Mbilia Bella aheruka mu Rwanda mu Kuboza muri 2018, myaka 64, aracyasusurutsa abakunzi be, by'umwihariko abakunda kureba uko anyeganyiza umubyimba wahagana hepfo. Umuhanzikazi kandi ubwo aheruka mu Rwanda muri 2018, bamubajije icyo yasaba Perezida Paul Kagame baramutse bahuye. Amagambo ye yaragize ati: "Bwana Perezida Paul Kagame, namusaba kunga ibihugu byombi, u Rwanda ndetse na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo nkomokamo." Cecile Kayirebwa ni umuririmbyi, umusizi, umubyinnyi, umwanditsi w'indirimbo. Uyu ni umwe mu bahanzi b'ibirangirire kurusha abandi kuko yakunzwe n'abato n'abakuru. Cecile Kayirebwa yavukiye i Kigali kuwa 22 Ukwakira mu mwaka w'1946. Avuka ku babyeyi nabo b'abanyenganzo, ndetse ko yari umuririmbyi ukomeye wa korali muri Kiliziya Sainte Famille i Kigali. Cecile Kayirebwa umwana wa kabiri mu muryango w'abana 12. Amashuri abanza yayigiye i Kigali mu ishuri rya Notre Dame de Citeaux, ayisumbuye yakomereje muri École Sociale de Karubanda i Butare. Yamaze imyaka 6
ari naho yashinze itorero rye rya mbere. Yaje kumutera imbaraga bituma akomeza guhimba indirimbo zijyanye n'umuco, harimo n'iyo yahimbiye umwamikazi Gicanda Rosalie, bityo we n'iryo torero rye bagasusurutsa ababyeyi mu minsi mikuru y'ishuri. Impano ye nawe ntiyatinze kuboneka kuva akiri muto yiga mu mashuri kugeza atangiye gusohora indirimbo ze za mbere. Mu mwaka w'1973 we n'umuryango we bahunze ubwicanyi mu Rwanda, ajya gutura mu Bubiligi, byamufashije gukora muzika kurushaho no kuyimenyekanisha. Kayirebwa ufite umwihariko mu ijwi ryiza n'inganzo ikomeye mu Kinyarwanda cyimbitse. Kuva mu myaka y'1970 kugeza ubu, Kayirebwa yagiye aririmba wenyine cyangwa se ari kumwe n'abandi nka Tarihinda, None Twaza, Ndare, Kizungerezi, Iwacu Marebe, Mpore n'izindi. Ni indirimbo z'ikirenga zakunzwe cyane n'Abanyarwanda b'ingeri n'imyaka inyuranye kugeza ubu. Mu myaka irenga 40 ishize, Kayirebwa yakoze ibitaramo byinshi, yitabira amaserukiramuco akomeye mu bihugu bitandukanye, cyane cyane muri Afurika n'i Burayi ndetse no mu Rwanda. Cecile Kayirebwa ni umuvukarwanda wa mbere werekanye ko umuziki utazanywe mu Rwanda n'abazungu. Yamenyekanishije ubwiza bw'umuziki gakondo w'u Rwanda mu mahanga, kandi kugeza n'ubu ntawe uramuhiga, ariganwa ariko ntarashyikirwa. Cecile Kayirebwa wavutse mu mwaka w'1946, abantu bari babayeho amahoro n'ubwo u Rwanda rwari ku ngoyi y'ubukoloni. Yayoboraga korali ya paruwasi akanigisha abana b'indirimbo mu Kinyarwanda n'Ikilatini. Ageze muri segonderi, ni umwe mu bashinze Rwandan Song and Dance Cycle. Ubwo yatangiye kuririmba indirimbo gakondo, atangira no guhimba ize bwite yishimisha, azitura inshuti ze cyangwa azinyujije kuri radiyo Rwanda. Akazi ke nka assistance sociale katumye ahura n'abantu mu bice bitandukanye by'igihugu, mu bwiza bw'umuco gakondo n'ubuvanganzo bitandukanye. Atangiye gukorana n'abaririmbyi n'abacuranzi, cyane cyane ab'inanga. Umuntu ujijutse, atangiye kubona ko umuziki gakondo nyarwanda ushobora kuzatakaza agaciro, afata icyemezo cyo kuwuteza imbere no kumenyekanisha hose utarazima. Mu mwaka w'1974, ibintu byatangiye kumera nabi mu gihugu. Cecile n'umugabo we bahungira mu Bubiligi, aho akiri kugeza n'ubu. Cecile Kayirebwa yashinze itorero Inyange hagati y'umwaka w'1975 n'umwaka w'1980. Yari igizwe n'abagabo n'abagore, kuko twavuga ko yatangiye gutekereza kuririmba nk'umwuga. Mu mwaka w'1981 ubwo yasohoye kasete ya mbere yari yakorewe mu Bubiligi, yaje gukurikirwa n'izindi mu mwaka w'1983 no mu mwaka w'1986. Hagati aho ariko mu mwaka w'1983 yari yatangiye kwiga ibyerekeye n'umuziki gakondo wa Kinyarwanda muri Musée Royal d'Afrique Centrale. Naho mu mwaka w'1984 yatangiye gukorana na groupe Bila Sangoma kugeza na n'ubu. Mu mwaka w'1986 yakinnye muri filime Umulisa. Naho mu mwaka w'1987 yazengurutse u Rwanda na Uganda ari kumwe na orchestre Ingeri, yitabira n'ibirori byo kwibuka umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa byari byateguwe n'Abanyarwanda babaga mu Busuwisi. Cecile Kayirebwa yagarutse mu Rwanda mu mwaka w'1948 ubwo yarumvise ko nyina arwaye cyane, ahita agaruka mu Rwanda. Ariko atinzwa mu nzira, tumasanga umukecuru arangije kuvamo umwuka. Mu mwaka w'1999 yasohoye kasete ya kane Bumanzi, ikunzwe bitangaje, akora tournée y'amezi 4, akora ibitaramo byo gufasha imfubyi n'abarwaye sida. Naho mu mwaka w'1994 ubwo yasohoye alubumu ya nyayo yitwa Rwanda, mu nzu yitwa Globe Style, yari ikubiyemo zimwe mu ndirimbo za kasete zabanje. Cecile Kayirebwa kandi mu kwezi kwa munani kwa 2013 yasohoye igitabo yise Utuma Mpimba, kirimo bimwe mu bisigo biri muri zimwe mu ndirimbo ze. Kayirebwa ni icyitegererezo ku bahanzi benshi bo mu Rwanda, by'umwihariko ab'igitsina gore. Yvonne Chaka Chaka nk'uko benshi bamuzi mu mazina y'ubuhanzi, n'umuzima usanzwe yitwa Yvonne Ntazombirwa wa Chaka Chaka, yavukiye Dobsonville muri Soweto. Yakuriye mu buzima butoroshye kuko ise yitabye Imana ubwo yari afite imyaka 11. Mama we yari umworozi. Yafunguye inzozi ze ubwo yatangiraga kuririmba afite imyaka 19 mu mwaka w'1984. Yvonne Chaka Chaka yavutse yitwa Yvonne Machaka mu mwaka w'1965. Ni umuririmbyi, umwanditsi w'indirimbo, rwiyemezamirimo, akaba n'umwe mu baharanira uburenganzira bwa muntu. Hejuru y'ibyo n'umwarimu. Benshi bakunze kumwita umwamikazi wa Afurika. Ni izina yabonye guhera mu mwaka w'1990 ubwo yakoraga ibitaramo. Chaka Chaka
yahoze ku ruhembe rw'imbere mu banyamuziki kuri Afurika y'Epfo, imyaka 27 akora umuziki. Yarenze imipaka, amenyekana guhera muri Zimbabwe, Kenya, Gabon, Sierra Leone ndetse na Ivory Coast. Mu ndirimbo nyinshi zanyuze benshi, harimo iyitwa I'm Burning Up, Thank You Mr. DJ, I Cry for Freedom, Motherland, ndetse n'indi yatumye ahorana ikuzo, Mukomboti cyangwa se African Bee. Iyi ndirimbo Mukomboti yaririmbye mu muhango wabereye mu Rwanda muri 2004. Umuririmbyi wari ugezweho kandi muto, myaka y'umunyafurika, Yvonne Chaka Chaka yagaragaye bwa mbere kuri televiziyo mu mwaka w'1981. Kugeza n'ubu, isangiye urubyiniro n'ibyamamare gusa birimo Bono, Angelique Kidjo, Annie Lennox, Youssou N'Dour ndetse na Haile Masekela. Yvonne Chaka Chaka kandi yagize amahirwe yo kuririmba imbere y'abayobozi b'ibikomerezwa ku isi barimo umwamikazi w'Ubwongereza Elizabeth wa II, perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Bill Clinton, perezida wa Afurika y'Epfo Thabo Mbeki, abandi benshi bo mu isi bagiye bamutumira mu birori binyuranye. Yvonne ari mu ishyirahamwe Global Fund rishinzwe kurwanya indwara z'ibyorezo nka sida, igituntu ndetse na malariya. Yatoranyijwe na Nelson Mandela, ambasaderi mu muryango wo gufasha abana, ndetse n'abaje gushinga umuryango wo kwita ufasha abababaye, The Princess of Africa Foundation. Akoresheje izina afite mu muziki, atangira gufasha ahereye muri Uganda. Niwe mugore wa mbere muri Afurika wahawe igihembo cya World Economic Forum Crystal Award. Yigishije muri kaminuza yitwa University of South Africa, akorana n'imiryango nterankunga, akora no mu kigo gishinzwe ubukerarugendo Johannesburg Tourism Company. Uyu muhanzikazi kandi yakoze album yasigaye benshi mu mitwe yise I'm in Love with DJ. Iriho indirimbo nka I'm Burning Up, I'm Cry for Freedom, Sangoma, Motherland. Uyu muhanzikazi yagiye asohora indirimbo igakundwa, nikurikiyeho bikabuko nka Who is Boss, Motherland, The Proud of Africa, Thank You Mr. DJ, Back on My Feet, Rhythm of Life, Who is Get the Power, Bombani, Power of Africa n'izindi. Yvonne Chaka Chaka afite abana 4, yabyaranye n'umugabo we Tini Muhinga, uvukana Mahivi Manzini ndetse na nyirarume witwa Lebohang Manzini. Afite impamyabumenyi kuri muri University of South Africa, umwe y'uburezi n'ubutegetsi bw'igihugu, icungire n'umutungo w'ubuyobozi. Yakurikiranye kandi amasomo y'ikinamico yiga indimi muri Trinity College in London, aho yabonye iyo mpamyabushobozi mu mwaka w'1997. Uyu muhanzikazi yakoze album nyinshi, harimo iyitwa I'm Burning Up yakoze mu mwaka w'1986, Sangoma yakoze mu mwaka w'1987, Thank You Mr. DJ yakoze mu mwaka w'1987, I Cry for Freedom yakoze mu mwaka w'1988, The Power of Africa yakoze mu mwaka w'1996, Back on My Feet yakoze mu mwaka w'1997, Bombani yakoze mu mwaka w'1997, Princess of Africa, The Best of Yvonne Chaka Chaka yakoze mu mwaka w'1999, One and Friends yakoze mu mwaka wa 2000, Celebrate Life yakoze muri 2006. Yvonne Chaka Chaka kandi uheruka kuza mu Rwanda, ko yasaga mu gitaramo cyabaye ku itariki 27 Nyakanga 2018, igitaramo yari atumiwemo na Kenisi yiteguraga kumurika album ye yitwaga Heart Desire. Yemeje ko ari bwo bwa nyuma ahagaze ku rubyiniro, ko atazongera ukundi. Ndabashimiye mwebwe mwese twabonye muri iki kiganiro. Niba ari ubwa mbere tubanye, ndagusaba gukora subscribe kugira ngo ibiganiro byacu bijye bikugeraho kandi bikugerereho ku gihe. Ndabakunda, Imana ibarinde.